Kakana rwose banguka sha banguka Mungu wanje icara hano wakuri yawe meza neza cha tureka agafilime ahubwo reka nongere volume atanyongera volume nge simba mbizaho wakanda no biza Mwani magana nana ninja kugukubita avuye hebye Karaga filime rero, karaga filime ni keza. Gaca ku Irorero TV buri wa mbere na buri wa gatanu. Niko. Ukumva ujye ukurikira Irorero TV hacaho amafilime meza atanga ubutumwa ukumva indirimbo ibintu byose wabisanga urukumva. Ibyo byahiye. Ntago biraje kumumara. Umumara rwose. Mbona ibyo mama akora ari uzamenye guteka kujya unekera kwa ukumva. Uri ndikomanze. Genda urebe. Nusanga ruriya ucyuza ibishingwe wawe wituririmba ngo ibishingwe urumva nusanga ari abironda wituririmba ngo umutekano urumva wituririmba kandi uririmbe kabiri uririmbe cyane genda nabo ntabwo ubona ko amafaranga yabuze ibishingwe Papa arahari se? Barambwiye ngo umbwire ko adahari undi se wowe uri Kakana kari kumbaza ubundi we ntabwo nzi se ngewe nitwa Eric uri kumva Eric nshinzwe kwishyuza ibishingwe muri Nyarugenge yose uri kumva nshinzwe kwishyuza ibishingwe muri Nyarugenge yose Papa warari ibishingwe gute se umbonyemo ibishingwe se Papa warimo se barambwiye ngo umbwire ko adahari niko kubwiye ari he se ari muri saro tugende unyereka aho ari shabu umukaritazi tugende umwonyereka sha Papa wasambwiraga ko ari muri saro ari apo ubwara ko bonye atayiruka tujye kumureba ubwo ari mu gikari kandi warumbwiye ko ari muri saro mubwiraze agomba kwishyura ibishingwe arimo amezi 8 baza amezi 8 aceka ko ahantu dushira ibi bishingwe twe ntabwo tuhishura se cya tuzamujyana aje kubindoba n'ikintu mubwira abantu Bite byari kujana bigenze bite papa kambwiye ngo nze murebe harakuru wumubwiye ko mari wagasaza nakubwiye ngo iki ninjye wabyaye ubundi uri umwana uri umusaza uri iki wabiririmbye nabyumvise niyo mpamvu nanjye nirukanze none uje hano kumara iki none se ko yamenye ko wagiye mu gikari ubwo niwe wabimubwiye papa niho ski nari mubwiye ngo mubwire ko ntahari sinamubwiye nyine ntago mpari wakoze kubimubwira none se ko akubwiye uzundebe ukabuje bigaragaza ko umubwiye ko mpari none umubwiye ko mpari bigenze bite wabimubwiye se akuntumye ambonye kibere tugenda bundu wanza n'abakubyaye bakampindurira barampindurira umwana ntabwo uyu mwana ari uwanjye rwose barampindurira yewe
kubangamira umwana se. ese we n'iki kiguha uburenganzira bwo kuza kumanika ibyo biraro byawe hano mu nzu yawe? Turimo amafaranga menshi, ni karibu. Amafaranga menshi se yagura ino saro? Ni karibu. Saro ko ntava aha, ni umuntu karibu. ukomeye mu muryango we wanyishyuza ibishingwe nawe waramukurikije none ukaza umanika iyi meza amafaranga igura. Uzi ko we nakugurana n'umuryango wanyu mwese nk'abagaburira ingona muri Nyabarongo ukaza umanika ubwo bubohe bwawe. Ni karibu. Karibu wanjye se? Turimo amafaranga menshi cyane do. Uretse singiri izina aya nangahe uturimo amezi 8 we twaraguhereje tukwishyuza 1000 undi wakaduha 2 16 amezi 8 ibihumbi 8 ntagomba utayama uhumbya leta akanakumira uhumbya amezi 8 6-8 months harya ngo leta tugomba kuva hano wanyishe leta se wabajomba urushinge mwe mwava igikoma. Imvura iraramukira ku muryango ikirwa ku muryango ku buryo umuntu amara amezi 2 atarasuka ko ubundi nkaho bunyuze. Hato sinana kurenganya ubundi se mu cyaro muba mu nzu zimeze mwe ariko bamuhora mu ariko ubundi ukeka ko iyi mihanda ikorwa n'ubu hari umuhanda mushasha ikorwa mu mafaranga y'ibishingwe mba natanze genda wishyuza abandi. Hari imihanda turi kubaka hano banze ukuremo iyo ngofero hano kuri Nyabarongo dushaka guhashira umuhanda ugenda nyine ukagenda. Urukumva uwo muhanda ukeka ko twawubaka gutyo guzo mudatanze amafaranga ugomba kunyishura kandi umva uhombya leta. Tuza nshuti yawe tumaze nk'ibyumweru nkabinga tutaza kugutwarira ibishingwe cyangwa amezi 2 ureba aha hose haba huzuye ibishingwe n'iki kandi ibishingwe byawe birananuka. Ibishingwe byawe biranuka. Impamvu binuka mba nariye umva icyambere ngusobanuriye uwo muhanda muri kubaka ngiye iwacu ni Kigali ni muri ubu butaka sinzambukanya abantu najya kubaka umuhanda wa Nyabarongo kubera iki ngenda njya kubaka umuhanda wa Nyabarongo ngiye nshinzwe abaturage bo mu majyepfo yewe nta muhanda niba ari umuhanda wo muri quartier sinzawugendamo ngiye namenyere kunyura mu tuyira dusanzwe. Itonde reka nkwereke hari umunsi twigeze kuza gutora ibishingwe hano urikumva dusangamo amapampex ko nta mwana mutugira.